buri nocana amatara y'inyuma. amatara dore arimo araka. Okay, noneho tera rivanse kwa kundi uhindura n'amavitensi ukuntu. Tera ivanse neza cyane inagaruka imbere. Noneho ngira ucane ya matara nyine kwa kundi buri kuyadubura. Amatara ndabona inyuma barayahamije. Amatara nicyo kintu mba nitondeye. Nanjye rivanse pe. Noneho reka tuhite tubendera wa mucanga wahezemo. Urabona iyo neodorarike igezemo. Noneho nguko ni kwa kundi biri gucugusa nyine umucanga tuwumaramo. Ubu gutya hano ayawe wayariyo byagenze gutya. Wongera ukubitamo ukuramo dorarike uhita uzamura. Ariko nanjye ntunsebye urabona nanjye ko mfite akamodoka k'abasirimu. Aka ni agaterekomande konyine tuba twarabikoresheje. Ako gakora iki? Kanyine ni agatuma nakabasha gukontorora ino modoka. Bivuze ngo utwara imodoka kuri telekomande. Fontaine, tugusanze ahangaha n'izi modoka zawe. Ni imodoka ngewe ndabona imodoka nkabona ni imodoka ebyiri nkabona n'inzu mo hagati. Tubwire ibi ni ibiki? Nyine nk'uko ubibona iyi ni imodoka ya hoho, iyi ikaba inzu, iyi ikaba nyine ari imodoka ya hama nyine niyo munyeshuri biragaragara. Uranigisha? Ndigisha. Hanyuma iyi hoho yo mubona nyine akaba ari hoho imeze gutya kugira ngo igende ikaba ikoresha volute 8, ikaba ikoresha amatara ashobora kwinjiza volute zigeze muri 3.7 gutyo, ikaba ikoresha dinamo yakakira umuriro kugeza kuri volute 24. Hanyuma ikaba ikoresha sensa ya 17, ikaba ikoresha antene ya 2. Na amortiseri nayo turi kwiga uburyo ki twayishyiramo, ariko nyine mu kubenura urabona tuba twarakoresheje moteri y'amenyo ageze muri 7. Okay, twagiye duhereye kuri buri kantu kose wambwiye. Hari ibyo wambwiye njye numva ntabwo ndi kubasha kubimenya. Ibi bintu byo kuba wakora imodoka gutya mu bikarito, ndi kubona akantu kajya kumera nka niba ujya ubona twa drone, hari akantu batwaza drone. Ako ni agaki kari hejuru? Aka ni agaterekomande konyine tuba twarabikoresheje. Ako gakora iki? Kanyine ni agatuma nakabasha gukontorora ino modoka. Bivuze ngo utwara imodoka kuri telekomande. Wakwereka rero niba ibyo ukora biri seriye, niba bishoboka cyangwa birashoboka reka mbikore. Twagiye action. N'inyuma ushaka waza agafotora amatara y'inyuma bari kwaka. Noneho ubu gutya igiye kubenura. Agashya kari kuri iyi modoka yawe ni akahe? Cyangwa se ni iyihe ntego ufite yo gukora bino bintu? Ibintu nshaka kuzabikorera se. Urabona ikintu nshaka uko iyi modoka ikintu nshaka kongeraho. Nshaka guteramo amortiseri ikata ikagera kuri 7. Ihoni no gukata ikagera kuri 7, na kakaramu nyine gajya gatuma isubira inyuma iri no gusona. Noneho ikindi cy'ingenzi nyine ku iyi modoka nifuza guteraho n'ubwo nta bikoresho ndabona, ni nuza hari agapuraketi nshaka kuzagura kajya gatuma imodoka ibasha gukamera nyine imbere imodoka nkaba nabasha kuyishyiraho amakamera, ikajya ikora antene ikaba yavana ikagera Nyabugogo ndi kureba aho iri kujya. Urumva haba hariho n'ubundi buntu bwo madabodi bw'ububogisi nyine butuma umuriro ubasha kugenda neza, ku buryo nyine amavurute nyine atagenda agabanyuka ukuntu nyine imodoka akaba yava hano iba ifite volute 8, akaba yavana ikagera Nyabugogo hamaze nko kuvaho 2. Ubutaha twakoranye na Sage muravukana, ni murumuna wawe ni iki cyaha? Sage nyine turi impanga turavukana. Bivuze ngo mwese impano murayihuje? Impano turazihuje. Ubu se wenda nk'ibi bintu byakora imodoka, inzu, iki ibikoresho bikura? Ibikoresho ni kwa kundi nyine nka mama mubwira ati gura agasipaguru akagura, nanjye nari mfite nk'izo desa turasa gutyo nkajya kugura udutara nkagenda nyine nkora ibintu gutyo, ariko nyine ibikoresho ni mama bitegurira. Hanyuma ni intego wenda ufite muri ibi bintu ni iyihe? Intego mfite mw'ibi bintu gutya mbikora, intego nyine ni nko kubona umuterankunga, nicyo kintu ngenda nifuza, tukazakora ibindi nyine bigiye bikomeye birushijeho gukomera nyine.
wumva nyamukuru ni nk'iki kintu wumva ushaka kuba wakemura muri sosiyete nyarwanda, cyangwa ni nk'ikihe gisubizo wumva ushaka kuzana muri sosiyete nyarwanda? Kuko ibi ngibi ni ibintu biri tekinoloji, biri elegitoronike, ni impano, ariko byanze bikunze ushobora kuvuga ati hari nk'ikintu ushaka kuba nafasha sosiyete nyarwanda wenda mu buryo bw'ubwikorezi, mu buryo runaka, wowe ni nk'iki wumva ushaka kuba wagufasha? ikintu nyine mba numva, usibye ko nyine no mu rugo njya ngikora, ariko nyine kubera nyine hari ukundi kuntu mpita ngiye mbigenza, mba numva nyine nka gutya ikintu nakora kitagiye gisaba amafaranga menshi. Mba numva nk'uko usanga buri munyarwanda yinjira mu nzu akoresheje serire, kuri tekinoloji numva ngiye bajya bakoresha imfunguzo zidasanzwe, ari ukuza wikandira telekomande winjira, ukaba ufite abantu nka bangahe muhuriye ku rugi ubizi nyine, ku buryo nyine wajya ufungura urugi ukoresheje telekomande uko rwaba rumeze kose. Fontaine, wiga mu wa kangahe? We uriga? Ndiga. Wiga mu wa kangahe? Ndi mu wa 5 pirimeri. Mu wa 5 pirimeri. Ibi bintu byanze bikunze, iyi ni impano ikomeye cyane, kandi ikintu cya mbere ni uko hari aho bigomba kukugeza. Hanyuma ku bijyanye wenda n'ubushobozi bw'ibikoresho, ibintu nk'ibyo ntabwo bikugora? Birangora cyane, njyewe mbaye mbona ibikoresho niyo najya mbibona 100%. Najya nkora ibintu birenze na Rwanda najya nzikora. Hanyuma umunyeshuri uri kwigisha se ari he? Umunyeshuri ndi kwigisha nyine dore ngo nagendaho hariya hoyo. Ngwino. Niwe munyeshuri nyine mba ndi kwigisha. Wowe witwa nde? Nitwa Brina. Witwa Brina. Hanyuma usibye ko kuba Fontaine ari kukwigisha, wari usanzwe ubikora cyangwa wenda nawe ni impano yawe? Nabonaga ukuntu abikora, nanjye nkatangira ubushake bwo kuza akanyigisha, nibwo naje nyine atangira kunyigisha. Iyi ni imodoka nakoze, dore ngiyi nk'uko mubibona, aratera rivansi ikajya imbere, dore ngiyi atera rivanse nk'uko muyibona nyine. Ikindi ibasha gukora ni igiki? Inacana n'amatara. Ayahe? Amatara ari hano inyuma. Okay. Aya matara uri gucana ni bwoko ki? Aya matara bayita double kinyotere. None se Bruno, nani Fontaine wamubonye he? Mu nzira muraturanye, bimeze bite? Twari inshuti nyine, singira ubushake bwo kuza ngo anyigishe, nibwo nabonye ibi bintu bitangiye kuzamo inyungu nyinshi cyane, ndavuga ati reka nze nyigishe, nibwo naje rero atangira kunyigisha. Inyungu wabonye zari zitangiye kuzamo gute? Ye nuko namubonaga kuri TikTok, kandi njye nkaba nahajya, kandi nawe ukaba wumva uzi kubikora kandi unabishaka. Muraturanye? None Fontaine, uyu munyeshuri wawe hari icyizere ko wenda yazagira ikintu kizima ageraho? Ikintu kizima cye kirahari tuzageraho, niba hari utuntu twari turi gukora ejo bundi nyine nuko byarangiye. Hari akantu twari twavumbuye gashyashya turi gukora, nyine nubwo twaje kukarangiza kagahita nyine ubona ko ariko nyine ubu bahise bakagura, twe twagakoze. Twe twakoze akuma kagira nyine, twafashe kariya kadebe gatoya tugashyiramo dinamo nyine, hari dinamo ziba zifite imbaraga ntoya ariko za volute 6. Tukaba twagakoze neza, noneho niba umuntu agiye guteka dodo akazikatiramo inyanya, noneho kakazikata zikaba isosi, noneho umugore duturanye hano mu gipangu abibonye arabyishimira, leta aduha 3,000. Wow, sure. Okay. None wumva byaba bitwaye iki wenda ukomeje gushakisha utuntu twinshi cyane mwakora mutwikoreye, noneho tukagurishwa cyangwa se mukunguka mu bundi buryo? Ibyo nibyo natwe tuba dushaka gukora, tugenda twiyungura ubumenyi,
niba ari nyine utuntu twagenda tugira akamaro mu rugo, akamaro gakomeye. Hanyuma usibye ibingibi wenda mwatangiye gukora, haba hari uburyo wenda mubonamo nk'amafaranga, cyangwa se wenda nk'umuntu ushobora kuza akabireba akabyishimira, akaba yagira nk'ikintu abahereza? Nyine ukuntu nyine twebwe nyine uburyo tubonamo amafaranga, nk'uko twatangiye kwiga, ntabwo amafaranga dupfa kuyabona nko ku wa gatandatu, nayo ukuntu nyine amafaranga ntabwo agipfa kuboneka, nyine niba ubonye nk'izo sensa abisanga ushaka ukuntu zibyazamo umusaruro. Bruno, ufite icyizere ko Fontaine azakwigisha ibintu ukabikora ku rwego rushimishije? Ubu se nkawe kano kanya mumaranye igihe kingana gute akwigisha? nta n'icyumweru kirashira. Umaze kumenya gukora ibiki n'ibiki? N'utuvatiri, utumashini tugenda dutoya duto nyine, ntabwo ndatangira gukora aho hanini cyane. Ariko nanone ushaka ko yaba ari ibintu byaguhindurira ubuzima bikakuzanira amafaranga. Urumva nka Fontaine avuga ko ari agakoresho yakoze arakagurisha 3,000. Wowe nta kintu urakora ngo ukigurishe? Ntabwo ndatangira kugurisha. Iyihe nama mwagira abana bafite impano ariko bareka kuyigaragaza? Bayigaragaza kuko nyine n'ubundi impamvu bayigaragaza, babashyira TikTok, akaba yanagukandira ku gasaraba, uburyo nawe nyine ejo n'ejo bundi warebaho ukaba byakugirira inyungu, ukaba wagura amakayi, igikapu, inkweto, imyenda. Ibyo ngibyo nyine nibyo biri gutuma dushishikara gukora ibi bintu, kugira ngo badukandire akarayike cyangwa agasaraba, natwe turebe ahantu twigeze.